Aba ni abaturage batuye mu mudugudu wa Gihuma mu kagari ka Gahogo mu murenge wa Nyamabuye mu karere ka Muhanga bavuga ko bamaze imyaka itanu batarabona ingurane z'ibyabo byangijwe ubwo hakorwaga umuyoboro w'amazi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'irindwi. Aba baturage baravuga ko dosiye zabo zashyikirijwe ikigo cy'igihugu cy'isuku n'isukura WASAC, ariko iyo bakiganye kirabarerega ntikibahe igisubizo gihamye cy'igihe bazahererwa ingurane z'ibyabo. Bacishije itiyo mu mirima yacu ntibaduhe ingurane y'imyaka yangijwe guhera muri bibiri cumi na karindwi. Ubwo none bigejeje amagingo aya ngaya twajya kwishyuza bati mwihangane mwihangane, umurima umwe nyine byangijwe ni byinshi sinabyibuka, ariko hari umurima umwe bari babariye ibihumbi mirongo itanu na bibiri na magana ane ngira ngo, undi nawo bawubariye ibihumbi mirongo itatu n'icyenda na magana atanu, yose nta na hamwe nabonye na make. Dufite n'icyo umuyoboro w'amazi wa safi yatwambiye. Byagenze baraje batubarira amafaranga ku miyoboro twajya kwishyuza bakatubwira ngo twajyanywe, twagera ku karere amafishi yacu imbere baraduhamagaraga bakatubona, ubu ngo ntabwo bakitubonaaza bankirira ibisima mu murima bambwira yuko icyo kitajya kiyuma. Barangije rero udufaranga bampaye udufaranga two kwishyura iyo myaka banyangirije hano kuri iki gisima, ariko ayo umuyobozi WASAC yatwangirije imyaka muri bibiri na cumi na karindwi, hanyuma rero dutegereza ingurane turayiheba, noneho tukajya kwishyuza bakatubwira njyewe mfite ahantu habiri hamwe bampaye ibihumbi mirongo itatu na bibiri. Aba baturage icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni uko iki kigo cy'isuku n'isukura WASAC cyabaye ingurane y'ibyabo cyangije kuko ngo byakabaye bibarengera. Sematabaro Joseph umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'isuku n'isukura WASAC ishami rya Muhanga uvuga ko atari ahari mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'irindwi arasaba abaturage ko babegera ngo bakabasobanurira uko iki kibazo giteye kuko ngo ntibamenye umushinga wakoranye nabo. Ubwo ni ukumva bisa n'aho ari expropriation, rero kandi expropriation ntabwo umuntu yasubiza mu rwego ruri rusange, ayisubiza ubu kumenya ngo umushinga ni uwuhe ntabwo namenya ngo ni uwuhe, demidiseti ntawo nzi, noneho n'ikindi mu demidiseti sinari mpari umenye uko mbisobanura. Ariko buriya umuturage angeze imbere tukaganira akanyibwira akambwira n'ikibazo cye yagize nibwo namenya ngo uyu ari muyiheka n'uyu ari muyiheka. Ariko wagiriye inama nziza akaba aratwegera hano kuri WASAC tukababona bakatubwira uwo mushinga wari uyobowe nande, ninde wabagezeho, ninde bavuganye, ayo mafishi niba yayafite bakayaduha, noneho tukabafasha uko bishoboka kugira ngo babone serivisi. Mu bihe binyuranye hirya no hino mu gihugu hakomeza kumvikana abaturage bagaragaza ikibazo cyo gutinda guhabwa ingurane z'ibyabo byagiye gushyirwa ibikorwa remezo, nyamara itegeko rigena uburyo bwo kwimura abaturage ku mpamvu z'inyungu rusange mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu riteganya ko umuturage ugiye kwimurwa cyangwa uw'umutungo we ugiye kunyuzwamo ibikorwa by'inyungu rusange agomba kubanza guhabwa ingurane ikwiye. Bacishije itiyo mu mirima yacu ntibaduhe ingurane y'imyaka yangijwe guhera muri bibiri cumi na karindwi, ubwo none bigejeje amagingo aya ngaya twajya kwishyuza bati mwihangane mwihangane, umurima umwe nyine byangijwe ni byinshi sinabyibuka, ariko hari umurima umwe bari babariye ibihumbi mirongo itanu na bibiri na magana ane ngira ngo, undi nawo bawubariye ibihumbi mirongo itatu n'icyenda na magana atanu, yose nta na hamwe nabonye na make. Dufite n'icyo umuyoboro w'amazi wa safi yatwambiye. Byagenze baraje batubarira amafaranga ku miyoboro twajya kwishyuza bakatubwira ngo twajyanywe, twagera ku karere amafishi yacu imbere baraduhamagaraga bakatubona, ubu ngo ntabwo bakitubonaaza bankirira ibisima mu murima bambwira yuko icyo kitajya kiyuma. Barangije rero udufaranga bampaye udufaranga two kwishyura iyo myaka banyangirije hano kuri iki gisima, ariko ayo umuyobozi WASAC yatwangirije imyaka muri bibiri na cumi na karindwi
hanyuma rero dutegereza ingurane turayihema noneho tukajya kwishyuza bakatubwira njyewe mfite ahantu habiri hamwe bampaye 2022. Aba baturage icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni uko iki kigo cy'isuku n'isukura wasake cyabaye ingurane y'ibyabo cyangije kuko ngo byakabaye bibarengera. Yifuza ko mwatuvuganira mbega tukayabona. Ikibazo cy'uko bacishije itiyo mu mirima yacu ibaduha ingurane y'imyaka yangijwe. Guhera muri 2017 ubwo none bigejeje amagingo aya ngaya twajya kwishyuza bati mwihangane mwihangane. Umurima umwe nyine ibyangijwe ni byinshi sinabyibuka ariko hari umurima umwe bari babari 1,552 na 400 ngira ngo. Undi nawo babari 1,390 na 500 yose nta na hamwe nabonye na make. Dufite nacyo n'icyo umuyoboro w'amazi wa Safi yatwambi byagenze haraje batubarira amafaranga ku miyoboro twajya kwishyuza bakatubwira ngo twarihe twagera tukarera amafishi yacu imbere baraduhamagaraga bakatubona ubu ngo ntabwo bakitubona baza bankirira isima mu murima bambwira yuko icyo kitajya kishyura barangije rero udufaranga bampaye bampaye udufaranga two kwishyura iyo myaka banyangirije hano kuri iki gisi ariko ay'umuyobozi te wasake yatwangirije imyaka muri 2017 hanyuma rero dutegereza ingurane turayihema noneho tukajya kwishyuza bakatubwira njyewe mfite ahantu habiri hamwe bampaye 2022. Aba baturage icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni uko iki kigo cy'isuku n'isukura wasake cyabaye ingurane y'ibyabo cyangije kuko ngo byakabaye bibarengera. Bashaka ko mwatuvuganira nyine ngo batwishyure amafaranga bakantara rero nuko mwaturenganura rwose mukatuvuganira amafaranga y'ingurane yifuza ko mwatuvuganira mbega tukayabona. Sematabaro Joseph umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'isuku n'isukura wasake ishami rya Muhanga uvuga ko atarahari mu mwaka wa 2017 arasaba abaturage ko babegera ngo bakabasobanurire uko iki kibazo giteye kuko ngo ntibamenye umushinga wakoranye nawo. Ubwo nuko mbese na expropriation rero kare expropriation bago munashubiza mu rwego ruri rusange nsubiza ubu kumenya ngo umushinga nuwuhe ntago namenya ngo nuwuhe demit set ntawonzi none n'ikindi mudemonstrate sinari mpari umenye uko mbisobanura ariko buriya umuturage angeze imbere tukaganira akanyibwira akambwira n'ikibazo cye yagize nibwo namenya ngo uyari muyihe kandi uyari muyihe ka ariko wagiriye inama nziza akaba yatwegera hano kuri wasake tukababona bakatubwira uwo mushinga wari uyobowe nande ninde wabagezeho ninde bavuganye ayo mafishi niba yayafite bakayaduha noneho tukabafasha uko bishoboka kugira ngo babone serivisi. Mu bihe binyuranye hirya no hino mu gihugu hakomeza kumvikana abaturage bagaragaza ikibazo cyo gutinda guhabwa ingurane z'ibyabo byahagiye gushyirwa ibikorwa remezo nyamara itegeko rigena uburyo bwo kwimura abaturage ku mpamvu z'inyungu rusange y'umwaka wa 2015 riteganya ko umuturage ugiye kwimurwa cyangwa umutungo we ugiye kunyuzwamo ibikorwa by'inyungu rusange agomba kubanza guhabwa ingurane ikwiye. Bacishije itiyo mu mirima yacu ibaduha ingurane y'imyaka yangijwe guhera muri 2017 ubwo none bigejeje amagingo aya ngaya twajya kwishyuza bati mwihangane mwihangane. Umurima umwe nyine ibyangijwe ni byinshi sinabyibuka ariko hari umurima umwe bari babari 1,552 na 400 ngira ngo undi nawo babari 1,390 na 500 yose nta na hamwe nabonye na make. Dufite nacyo n'icyo umuyoboro w'amazi wa Safi yatwambi byagenze haraje batubarira amafaranga ku miyoboro twajya kwishyuza bakatubwira ngo twarihe twagera tukarera amafishi yacu imbere baraduhamagaraga bakatubona ubu ngo ntabwo bakitubona baza bankirira isima mu murima bambwira yuko icyo kitajya kishyura
barangije rero udufaranga bampaye bampa udufaranga two kwishyura iyo myaka banyangirije hano ku iki gisiga ariko ay'umuyobozi te wasake yatwangirije imyaka muri 2017 hanyuma rero utegereza ingurane turayihemba noneho tukajya kwishyuza bakatubwira njyewe mfite ahantu habiri hamwe bampaye 2022. Aba baturage icyo bahurizaho nk'icyita rusange ni uko iki kigo cy'isuku n'isukura wasake cyabaye ingurane y'ibyabo cyangije kuko ngo byakabaye bibarengera. Tungandame Munezero PRD Yongwe TV mu karere ka Muhanga.